Muhaye kaze nanone kuri Bantu The Live TV. Uyu ni amwe mwiza mumenyereye tubageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uyimuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe, ukuntu mudushyigikira, ukuntu rwose mukomeza kutubaza ibibazo mutwandikira. Ni ukuri ni inkunga ikomeye mwa muduhaye. Turakomeje mu cyigisho cyiza cy'ubuzima ariko mu bijyanye no gutera imbere. Tumaze iminsi twiga ibyigisho byerekeranye n'ukuntu twakora n'umurava tugatera imbere. Tugiye kwera hamwe rero ibimenyetso bitanu byerekana ko uzaba umukire mu myaka itanu, ntuzarenze icumi utabaye umukire. Mu bantu twakomeje tuvuga ngo dukora n'umurava dutera imbere, rero iki kintu kirakureba. Ibi bintu nubyibonaho ko ari bitanu, menya kuri mu nzira nziza kandi mu gihe kitarambiranye rwose. Iriya myaka itanu ntabwo ari ngombwa ubasha no kutangira kuba umukire utari wanayigezaho. Iyo tuvuze ko kuba umukire ni ukuvuga ngo ku rwego ruhu uyu munsi uzaba watangiye kuruzamukaho, kurutambukaho. Ntabwo uyu munsi tugomba gukora kugira ngo tube impfunya. Ni ngombwa yuko buri munsi, buri cyumweru, buri kwezi, buri mwaka, buri myaka ibiri, itatu, ine, itanu hari ikintu tuba twiyunguyeho. Ibi rero nubyibonaho umenye neza yuko rwose uri mu nzira nziza yo gukira. Kandi buriya nta n'ikintu cyiza nko kuba umuntu wigenga mu bijyanye n'amafaranga, kuba financially independent. Na muntu utezeho amaboko utice rwose ngo utegereje ko abantu bagufasha. Oya, na muntu ufite inshingano yo kugufasha, wowe ufite inshingano wowe ubwawe wenyine wo kwifasha. Ibi bintu rero numva ubibona ubyibonaho rwose, menya kuri mu nzira. Kandi ya myaka itanu twihaye rwose itararangira uzaba ugeze kure cyane. Ikimenyetso cya mbere ugomba kwibonaho ni ukwibonaho rwose uri umunyamurava. Ikintu cyose ushatse gukora ugikora ako kanya, ntabwo uvuga ngo nzabikora ejo, nta n'ubwo uvuga ngo igihe nzabona umwanya nibwo nzabikora. Ahubwo ikintu cyose ushaka gukora ubona yuko kirimo inyungu, ugikora ako kanya ugitekereje, utangira kugishyira mu bikorwa. Rero niba ujye ukunda kuvuga ngo ejo nzabikora, ejo nzabikora nabonye amafaranga, nzabikora nabonye umwanya, menya yuko rwose ubukire bwawe kubugeraho biri kure nk'ukwezi. Ikintu cya kabiri ukunda kwiga buri gihe, uriyungura buri munsi, wiga ibintu ubona byaguteza imbere. Niba ushaka kuba umucuruzi, mbere yo gucuruza urabanza ukiga isoko, ukiga ahantu ho gukorera, ukiga ibiciro, buri munsi urabyiga. Niba ushaka kuba umudozi, wiga isoko ry'ibijyanye na couture, kudoda, ukabyiga, ukamenya ibyo bashora, ukamenya uko bunguka. Niba ushaka gukora restaurant, ugomba kwiga ibijyanye na restaurant, ukamenya neza ibyo bashora n'ibyo bunguka n'igihe cyo kubikorera. Rero niba udashaka kujya wiga, ni ahantu uzagera. Buri kintu ubasha gukora neza kandi kikakubyarira inyungu rwose mu gihe cyihuse ni igihe ukoze ibintu uzi neza. Niba ushaka gushora mu buhinzi, banza wiga ubuhinzi, wiga isoko ry'ubuhinzi, wiga uko abahinzi babigenza rwose. Ibintu byose wabyize ukabiha umwanya, wabyigira kuri YouTube, wabyigira kuri za Facebook, wafata ibitabo ugasoma, wafata ibinyamakuru, ikintu cyose cyatuma wiyungura ukagira ubumenyi ku bintu ushaka gukoraho, ku bintu ushaka ko byaguteza imbere. Ibyo bintu rwose mu gihe gitoya biba byabyaye inyungu. Niba ushaka gukora umushinga uwo ari wo wose, niba ushaka gukora umushinga wo gushora amafaranga mu bintu runaka, banza wige isoko cyangwa se uko ukuntu abandi babishoyemo mbere babigenza gute. Ese umuntu yunguka gute? Ese umuntu iyo habayeho gushya ni iki gituma abantu bashya muri uwo mushinga? Ibintu byose ugomba kubyiga. Niba rero udakunda kwiga, ikintu cyose uzakora kizafeyiringa, kizagira gute, ni ahantu uzagerana nacyo. Gatatu, iki cyo kirakomeye cyane, gitsinda abantu benshi cyane. Nimba ubasha kuzigama amafaranga yose ubonye, yaba arayibona buri munsi cyangwa buri kwezi, ntuyakoreshe yose ngo uyarangize. Uri mu nzira nziza yo kuzagera kure. Ni byiza rero yuko witoza kuba munsi y'amafaranga wabonye, ukabuzi ngo buri kwezi hari amafaranga ushyira ku ruhande utagomba gukoraho nubwo waba warwaye, amafaranga utagomba gukoraho nubwo haba ari inshuti ifite ikibazo runaka.
ugomba gupangira inshuti mu mafaranga asigaye. Niba ubwo ufite 30% ndayabika, 10% ndayabika, 20% ndayabika, 40% ndayabika, nayo kuzakoresha umushinga runaka. Nimba rero utajya uzigama amafaranga yose ubonye buri kwezi, ugahita wigurira ibiryo, ugahita wigurira imyenda y'inkweto, ukagura ibindi bintu byose, uyu munsi navuga yuko udakendeye mu gihe gito uzawuririmba urwubonye, mu gihe uzaba urimo gutakaza ibyo ukunda byose. Niba uhembwa 300,000, niba uramenya ngo 30,000 cyangwa 60,000 cyangwa 50,000 arasigara kuri konte uko kwezi gushira amafaranga ariho. Rero niba uzi kuzigama nshuti yanjye, mu myaka 5 uzaba ugeze kure, kuko aya mafaranga uzigama mu gihe gitoya araba agwiriye wayabyaza umusaruro, wayakoresha umushinga runaka. Ariko niba utazi kuzigama, heba rwose, heba ni kuzaba umutunzi cyangwa no kuzaba umukire. Abantu bose ubona bageze kure n'abantu batangiye ibintu byo kuzigama ari kera. Ntukangwe n'amafaranga ubonye n'ukungana n'imyaka ufite. Uyu munsi hari abantu batangiye kugera ku iterambere bafite imyaka 60. Hari abageze ku iterambere bafite imyaka 70. Rero wowe ufite imyaka 20, 25, 30, 35, 40 haracyari ibyiringiro. Rero ugomba kwiga kuzigama. Wowe niba wabonye 10,000, menya ngo 1,000 wakibitse cyangwa se 2 cyangwa 3 wabibitse. Ni ngombwa rero mu rwego rwose, buri muntu wese mu rwego afite ubasha kuzigama. Niba uhembwa miliyoni, menya ngo naguraza kwifurahishamo ngo uyinezeze, ahubwo ufate 100,000 cyangwa 200,000 cyangwa 300,000 uyazigame, ugabanye ibisigaye ibindi bintu byose ku mafaranga yasigaye. Umuhanga umwe yavuze ngo nubona amafaranga ihembe wowe bwa mbere, kwihemba bwa mbere ni ukuzigama ayo mafaranga nyine ushyira ku ruhande, kandi uzabicunga numara ukwezi kumwe 2-3 hari amafaranga ugenda uzigama ukabona arimo agenda azamuka, bizagutera ishema zo gutekereza n'umushinga wayakoreshamo. Ikintu cya kane noneho ni ugufata inshingano wowe ubwawe n'ubuzima bwawe, ukamenya yuko nta muntu ufite inshingano yo kukwitaho, nta muntu ufite inshingano yo kugufasha. Ubu uyu munsi hari abasore bicaye n'abakobwa cyangwa abagabo n'abagore bicaye bavuga bati nge nzashaka umugore w'umukire ugafite, nzashaka umugabo w'umukire ugafite, nzashaka umusore ufite amafaranga, nzashaka umukobwa ufite amafaranga. Nshuti yanjye uri muri ibeshya cyane, kubera yuko urugo ntirwakuryohera mu gihe wicaye hasi utegereje ko bagutamika. Aho ni hahandi rero abantu birirwa bashwana bapfa ubusa ngo umugabo ntiyankoreye iki, umugore ntiyakoze ibi, kubera iki? Kuko uricaye nyine utegereje ko abantu bagukorera ibintu. Niba utiga gufata inshingano rero, ukumva neza yuko uzaba neza cyangwa se uzagera ku bintu byinshi by'iterambere kuko abantu bagufashije, urimo uribeshya, urimo urakurura umubabaro cyane cyane rwose. Ni ngombwa rero yuko ugomba kwiga gufata inshingano. Ntuzavuge ngo uri umukene kuri abavandimwe bawe batagufasha, uri umukene kuri ababyeyi bawe bataguha iminani, uri umukene kuri leta nta kintu ikora nifasha abakene. Ntabwo rwose abo bose ndi kuvuga bafite inshingano. Wowe ufite inshingano yo kwizamura kandi ukazamukira ku bandi. Ahubwo abo bose ubona ko bafite amafaranga, ahubwo urabakorera iki kugira ngo amafaranga uyabakureho? Urakora iki kugira ngo ababyeyi baguhe ayo mafaranga? Urakora iki kugira ngo abavandimwe baguhe ayo mafaranga uyabyaze umusaruro? Rero ni ngombwa ko uca ubwenge. Urakora iki kugira ngo ahubwo uwo mugabo cyangwa umugore azaze nawe hari ahantu ugeze, mugiye gufatanya amaboko kugira ngo mukore ikintu gihambaye? Birababaje cyane kubona umuntu w'umusore yicaye hasi arimo kurondera abakobwa bafite amafaranga. Birababaje kubona umuntu w'umukobwa avuga ati "Gye ntashatse umugabo ufite amafaranga, naho najya." Uri muri ibeshya cyane, urugo ruzakubera nshuti yanjye. Kwinda rero biruta kwivuza. Ikintu cya nyuma rero, niba uzi gufasha abantu, gufasha abantu n'amaboko, ukabakorera serivisi bakakwishyura, ukabasha gufasha abantu bafite ibibazo mu duke wabonye nawe ukajya usangira n'abandi, ibyo bintu byose ni ibintu bikuzanira umugisha, amafaranga araza. Nabo nkubwiye ngo amafaranga yose ubonye ujye uhita uyategeza abantu, ahubwo kujya n'umutima wo gufasha bariya abantu bari mu bibazo, ubasha rega no kutabehereza amafaranga ariko ukabana ibitekerezo bituma bagira akenge ko kugira ikintu bakora. Uyu munsi abantu benshi bakennye bitewe n'uko hari amakuru baba badafite. Rero uyu munsi amakuru ufite yo gutera imbere n'ubasha kuyabyaza umusaruro, akana kari ko kose wakorera umuntu serivisi ariyo yose, umuntu abasha kukwishyura
kandi rwose ibintu byo kuvuga ngo ari abantu benshi bavuga ngo ngo akazi karabuze ngo nta kazi mfite umuntu akirwa yicaye umunsi umwe kabiri gatatu warize amashuri runaka nta gushaka kuvuga uti mu bintu nize niki nabyazamo umusaruro nabigenza gute ahubwo ngo wige ikintu cyatuma ibyo byose wize ubashe kubyaza umusaruro n'agahinda gakomeye cyane rero ubasha kubaho ubuzima buciriritse abantu bakaguseka ariko ejo hawe ukahategura neza uyu munsi niba utabasha kugira ikintu utekereza utabasha kugira ikintu wakora ukumva neza yuko uzabona amafaranga ariko wabonye akazi none se nshuti yanjye uyu munsi ko abantu ba applying ari 300 bashaka umwe urakeka ko muri umwe yaba wowe reka mbyemere ko yaba wowe ariko hari igihe bitashoboka ko aba wowe rero nshuti yanjye hari ibintu byinshi ushobora kuba wakora service wakora ukiyambura icyubahiro ufite cyayo mashuri cyangwa se n'umuryango waturutsemo ukumva yuko utakora akazi gaciriritse buriya akazi kose wagakora buriya ibintu byose byatuma ubona amafaranga wabikora nubona abantu rero bahari ahantu bageze menya yuko hari ahantu bavuye nyine buriya abantu benshi baguhaye ubuhamya bw'ubuzima banyuzemo ubasha guca ubwenge nawe ukagira ikintu wakora na muntu rero ushaka kugira ikintu ageraho utiziritse umukandara ngo umenye kusha no kurya rimwe ku munsi cyangwa se warya rimwe mu minsi ibiri ukajya ufata utuntu dukorohereye kugira ngo uzigame nyine uzigamire ejo ubundi ukora umushinga runaka nshuti yanjye rero ibi nibyo bintu bitanu nabonye nubiha agaciro ugatangira ukabyitaho mu minsi iri imbere mu myaka itanu itaranashira rwose hari intango zabo wateye mu buzima bwawe rwose Mugira ngo ndimo ndakubeshya wowe bigerageze nyuma y'imyaka 5 uzampamagara ngo uti warambeye ariko uko byamera kose imbaraga uzashyira muri kino kintu umutima uzagishyiramo iyo bizatuma utera imbere ushaka gutera imbere ni ikintu kimwe ariko no kubishyira mu bikorwa ni ikindi kintu ushaka kubyumva kumvuguwe neza nyine ariko ntubishyire mu bikorwa nanone ugakomeza ubishyira ejo aho rero ntatera mbere wagiraho ese hakinkiri shobora kuba wabambira mu byo ntavuze nyarike muri comments Inusha kuri icano kula like, kula subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangira inshuti n'abavandimwe iyo byigisho. Iyo gicuro kwa namwe na kumwe nanjye dohote uwimuhe nawe ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.